Kuva kera. Abana, twongeye kubasuhuza. Uyu ni umunsi mwiza cyane. Musanzwe mubimenyereye yuko dusanzwe tubazanira inkuru zitandukanye. Uyu munsi tugiye kubasomera inkuru nziza, ariko ntabwo turi buze gusoma inkuru yonyine gusa, kuko turaza no kwiga umukino w'uburyo ki ushobora gutwara ubunyobwa cyangwa ugatwara amasaka cyangwa se umuceri ku kiyiko. Ni udukino mushobora gukinira mu rugo. Turaza kubona inyunguramagambo, turaza no kubona kandi ubwiza bw'igitabo turi buze gusoma, turaza kumenya uburyo ingona ibyina n'uburyo igenda. Wari uzi ko ingona ibyina? Hari umuntu uri buze kutwereka uko ingona ibyina. Nizere yuko mwiteguye gukurikirana inkuru, ariko mbere yuko dukora ibyo byose, reka dutangire uyu munsi dusoma n'igitabo cyitwa Umukobwa w'Ingona. Mudukurikire. Abana, muri aho cyane? Amakuru yanyu? Nitwa Pacifique Mahirwe, ndi uwo muri Rwanda Book Mobile. Nk'uko bisanzwe, murabizi yuko uba ari umunsi w'inkuru, uba ari umunsi ushimishije cyane. Uyu munsi igitabo nabazaniye ni igitabo cyitwa Umukobwa w'Ingona. Ni agatabo ka kera, abantu benshi barakazi, abantu bakuze cyane barakazi, ariko ntabwo biri buze kurangirira ahangaha. Namwe mwabana mwe muri mu rugo, tudafatanije umwanya wo kugira gute, wo kugira ngo dusome iyi nkuru. Murareba ibintu binkikije hano, ese hari icyo murimo kubona? Reka manze nanjye nambare ingona yanjye. Nimara kwambara ingona yanjye, ndahita mbereka n'indi ngona iri ahangaha yariye igitabo. Ariko nanone ikindi mfite, murabona yuko mfite iki? Mfite n'ubunyobwa. Ibi byose turaza kubisanga muri iki gitabo tugiye gusoma cyitwa Umukobwa w'Ingona. Abana, muriteguye gukurikirana inkuru? Muriteguye gukurikirana inkuru? Abana muri mu rugo, muriteguye gukurikirana inkuru? Reka mbacire umugani, mbabambuze umugani: n'uzava ikantarange azasanga ubukombe bw'umugani buziritse ku muganda w'inzu. Harabaye ntihakabe, harapfuye ntihagapfe, hapfuye imbwa n'imbeba. Umukobwa w'Ingona ni inkuru yanditswe na Desire Gasuku, ishushanywa n'uwo bita Parfait Hirwa Mucyo. Abantu bayitugejejeho, nk'uko bisanzwe ibihe byose, ni Éditions Bakame, nibo batugejejeho aka gakuru. Habayeho kera cyane, kera kera kera, habaye ingona ikagira umukobwa mwiza ufite amenyo meza cyane abengerana, amenyo asa nk'ikisubo, yasaga nk'akantu gashashagirana, yari amenyo meza cyane, yasaga nk'urubura, yari amenyo y'umweru meza cyane, yasaga nk'urubura. Inyamaswa zose zakundaga uwo mukobwa, zakundaga kumwitegereza cyane. Noneho inyamaswa zimwe zigahora buri gihe zibonekeza imbere ye ngo uwo mukobwa azibenguke, ngo uwo mukobwa azikunde. Izindi nazo zikamurambagiza, izindi zikajya kumushaka, zikamwitegereza, zikavuga ziti: "Ehe, ushobora kudukunda, ushobora kutwitaho." Ariko uwo mwana w'umukobwa w'ingona, uyu mukobwa w'ingona, nta nyamaswa n'imwe yigeraga areba, nta nyamaswa n'imwe yigeraga yereka ijisho na rimwe. Yahoraga zose inyamaswa zibona akazihorera. Nuko hashize igihe, ya nkuru iragenda, inkuru irakomeza ye, iragenda igera kuri Bakame. Bakame irangije iravuga iti: "Uwo mukobwa, nubwo kumubona bitoroshye, aribeshye. Nubwo kumubona bitoroshye, bigoye, aribeshye. Njye nzamutwara izindi nyamaswa, nta yindi nyamaswa izabasha kumubona nkanjye." Nuko izinduka kare yerekeza kwa ngona. Irangije, nta kindi yari igiye gukora, ijya kurambagiza wa mukobwa. Igerayo ku gasusuruko, isanga ingona n'umukobwa wayo zicaye, zirimo kugira gute? Zari zicaye zirimo kurya ubunyobwa, zari zirimo kurya ubunyobwa zishimye, zinezerewe cyane. Nuko icyo gihe ikihagera, Bakame irasuhuza iti: "Muraho bakwa mabukwe, muraho, murakomeye?" Ingona irangije iti, iraseka cyane: "Ariko se wakantu we kangana gutyo ka Bakame, urajya he? Ninde ukuzanye hamwe?" Ngo iki? Wakantu we, akantu kangana gutyo, kangana gutyo, kangana gutya, ninde ukuzanye hano? Wakantu we, urajya he? Ah, Bakame irangije. N'ubu bwoba bwinshi iravuga ati: "Aha yewe nayobozaga, ariko ubanza nahageze." Nuko ingona yereka Bakame aho yicara, ariko we n'umukobwa wayo zikomeza kugira gute? Zikomeza kwirira ubunyobwa. Bakame aho yicaye irangazwa n'ubwiza bw'umukobwa w'ingona, ireba ukuntu umukobwa w'ingona ari mwiza, irangije ntiyamukuraho amaso, igakomeza ikamwitegereza, igakomeza ikamureba. Bakame ibonye ingona n'umukobwa wayo zitayitayeho, irangije irahaguruka, iravuga iti: "Yewe murabeho, ndabona muhuze, nasanze murya ibyera iwacu, ningerayo nanjye nzagira gute? Nzaboherereza." Ingona n'umukobwa wayo zivugira icyarimwe ziti: "Aha, ahubwo rero uvuze neza, ituro ryawe rirazadushimisha cyane, nurizana nta kibazo." Bakame iramwenyura, irangije ifata inzira, nta kindi yakoze, irigendera, ifata inzira irataha, ifata inzira iragenda. Nyuma y'igihe gito Bakame ishyira ubunyobwa mu mufuka, ikorera umugaragu wayo, iramubwira iti: "Nyaruka nshyirira ingona, uyibwire ko ubu bunyobwa ari rya turo Bakame yabemereye, nibushira izatuma umwana azemuha ubundi. Iwanjye ibigega biraniha, ibigega biruzuye, ibigega birasendereye, harimo ubunyobwa bwinshi cyane." Umugaragu wa Bakame ashyira nzira, ageze kwa ngona asohoza ubutumwa bwa shebuja. Ingona n'umukobwa wayo zikimara kububona zisimbukira hejuru kubera ibyishimo, zegera wa mufuka zirawupfundura. Zimaze kuwupfundura zifata ubunyobwa, zirya ubunyobwa, zirya ubunyobwa, ziraburya ye, maze ziraburya sinakubwira. Zirakomeza ziraburya mpaka ubunyobwa zibumaze. Zegera umufuka, zirya ubunyobwa, ziraburya, ziraburya, ziraburya. Bwa bunyobwa bumaze gushira, ingona ituma umukobwa wayo kwa Bakame kuzana ubundi. Irangije nta kindi yahise ikora, igenda yishimye. Wa mukobwa agezeyo, Bakame ikimubona imwakirana ubwuzu bwinshi, imwakirana urugwiro. Umukobwa w'ingona nawe si ukwishima, aranezerwa cyane. Igihe cyo gutaha kigeze, Bakame ifata umufuka iwuzuza ubunyobwa, irawuhambira, iwukorera umukobwa w'ingona, irangije iramuherekeza, imunyuza ahantu izindi nyamaswa zikunda kuruhukira ku gicamunsi. Zibonye Bakame yahuje urugwiro n'umukobwa w'ingona, inyamaswa zose ziti: "Yo!" Inyamaswa zose ziratangara. Bakame izinyura imbere, ariko kuzinyura imbere yari yiyemeye, yigize inyamaswa irusha izindi ubwenge, yiyemeye, yigize akanyamaswa gakomeye kurusha izindi zose. Yewe, ugira ngo Bakame yigeze isuhuza n'izindi nyamaswa? Nta nyamaswa n'imwe yigeze isuhuza, kuko yari iri kumwe na wa mukobwa mwiza, wa mukobwa w'ingona. Bakame ikomeza guherekeza umukobwa w'ingona. Zigeze hafi y'iwabo iramubwira iti: "Umva, wari uzi n'ibindi? Reka nkwakire, ndabona urugendo rwabaye rurerure cyane, reka nkwakire." Nuko Bakame yikorera wa mufuka, zirakomeza zigenda inzira yose, ariko zigenda ziganira. Zingutse mu marembo ya Bakame irasuhuza. Ingona ikubise amaso ihaguruka n'ingoga irayisanganira, iyitura wa mufuka w'ubunyobwa. Ingona n'umukobwa wayo zishimira Bakame cyane, zirabwira ziti: "Bakame, urakoze cyane, uri akanyamaswa keza, uraruta ziriya nyamaswa zose zo mu ishyamba." Hashize akanya Bakame nta kindi yakoze, yagumye aho ngaho iganira n'inyamaswa, irangije irasezera, iravuga ati: "Murabeho, ndatashye, ubwo nzagaruka ubutaha." Umubano mwiza wa Bakame n'ingona warakomeje pe, umubano urakomeza, umubano urakomeza, zirakomeza ziba inshuti, zirakundana. Ntibyatinze Bakame irarambagiza, maze ingona ibonye ubwiza bwa Bakame n'urukundo rwa Bakame, nta kindi yahise ikora, irangije ishyingira umukobwa wayo Bakame. Nuko Bakame yegukana ityo umukobwa w'ingona, umukobwa w'ihoho wahogoje izindi nyamaswa. Barabana, baratunga, baratunganirwa. Sijye wahera, hahera umukobwa w'ingona. Ubwo Bakame yari igezeyo igasuhuza ati: "Murabaho kwa mabukwe?" Ingona irangije irayiseka, irayiseka cyane, ati: "Wakantura ajyahe?" Ntabwo yari izi yuko ari izashyingira umugeni wayo. Sijye wahera, hahera inkuru y'umukobwa w'ingona. Murakoze cyane. Mugire ibihe byiza, ubwo tuzongera guhura turimo gusoma igitabo cy'ubutaha. Rwanda Bookmobile. Summer, summer. Read a book, read a book. Bookmobile. I read my book, read your book. Summer, summer. I like my book, love your book. Summer, summer. I read my book, read your book. Summer, summer. I like my book, love your book. Nabayeho mu kaga k'ingona, akajya yikorera umufuka w'ubunyobwa, akajya bayora ubunyobwa. Igisubizo ku bana b'Abanyarwanda, yeah. Abana, ndabashuhuje. Turashimira Pacifique umaze kudusomera inkuru nziza yitwa "Umukobwa w'Ingona". Rero uyu munsi twabahitiyemo amagambo atatu dushaka kubasobanurira. Irya mbere, hari ubunyobwa. Ubunyobwa ni igihingwa cyera. Icyo gihingwa gikunda kwera ahantu hashyushye. Icyo gihingwa kandi gisa n'ibishyimbo. Hano ndabifite, reka mbereke ubunyobwa ukuntu buba bumeze. Dore ubunyobwa bumera gutya. Ubunyobwa ni igihingwa kiryoha, ushobora kuburya ari bubisi cyangwa ukaburya butetse, kandi banabukoramo amavuta yo guteka. Irindi jambo tubasobanurira ni ingona. Ingona ni inyamaswa iba mu mazi kandi ikaba ari igikururanda. Iyo nyamaswa ni ikiryanyama, ishobora kurya izindi nyamaswa, ishobora no kurya abantu. Mujye muyigendera kure nimuyibona mu mazi. Irindi jambo twabasobanurira ni ijambo igicamunsi. Iyo bavuze ngo tugeze ku gicamunsi, ni igihe umunsi uba ugeze hagati, igihe izuba riba rigiye kurenga cyangwa izuba rigenda riba rikeya, igihe umunsi uba ugeze hagati. Ngaya magambo twabahitiyemo, twizere ko mu abatari bayazi bayasobanukiwe. Ngaho mugire ibihe byiza, turabifuriza gukunda gusoma. Soma, some. Agatabo k'umwana karihe? Kuva kera wasangaga abana bigunze. Rwanda Bookmobile biraje. Fata book, soma book, ubashe kumenya ubumenyi butandukanye. Mwana w'Umunyarwanda, kwino nawe wisomere. Iki ni cyo gihe cyo kudahishwa mu bitabo. Ngwino wisomere, uvoma ubumenyi, eh, eh. Soma, some, tuvoma ubumenyi. Rwanda Bookmobile, igisubizo ku bana b'Abanyarwanda. Rwanda Bookmobile, igisubizo ku bana b'Abanyarwanda, yeah. Nasoma, twasoma, bana tuvamo ubumenyi dusoma. Nasoma, twasoma. Aha tugiye kwakira King atwereke ukuntu ingona iteye, ibyo ingona ijya ikora. Turakwakiriye. Kuva kera wasangaga abana bigunze, Rwanda Book Mobile biraje. Fata book, soma book, ubashe kumenya ubumenyi butandukanye. Mwana w'Umunyarwanda, ngwino nawe wisomere. Iki ni cyo gihe cyo kudahishwa mu bitabo. Ngwino wisomere, uvoma ubumenyi, eh, eh. Soma, some, tuvoma ubumenyi. Rwanda Book Mobile, igisubizo ku bana b'Abanyarwanda. Rwanda Book Mobile, igisubizo ku bana b'Abanyarwanda, yeah. Nasoma, twasoma, bana tuvamo ubumenyi dusoma. Nasoma, twasoma. Guma guma gumehe karihe? Ngaka. Oya. Yego, fungura turebe. Guma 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 karihe? Hariya. Read my book, read your book. Summer, summer. Abana, mwabonye yuko igitabo Umukobwa w'Ingona twasanzemo uburyo ki ubunyobwa aribwo bwatumye Bakame ibona umugeni w'ingona. Ariko ikindi nanone, uyu munsi twize gute? Twize kwikorera, ariko kwikorera ukanirengera. Uyu munsi kandi nanone twabonye uburyo ki ingona ishobora kugira gute, ishobora kugenda uko igenda n'uko ibyina. Ikindi twabonye inyunguramagambo. Ndizera yuko namwe aho muri mu rugo mugiye gufata ibitabo, mugasomera bagenzi banyu, mugasomera inshuti zanyu, mugasomera barumuna banyu, mugasomera n'ababyeyi bacu mu gihe batashye. Murakoze cyane, mugire ibihe byiza. Mwari kumwe na Pacifique Mahirwe ndetse na Feri, twari turi kumwe kandi na King watwigishije kubyina uyu munsi. Mugire ibihe byiza, murakoze, bye bye.